Jovanisi riri hano mu mujyi wa Kigali Kimironko aho bita mwizindiro kakomeza hepfo gatoya munsi rusengero rwa DPR aho niho turi uyu munsi turi mu gihe cyiza cyo gusenga turi mu itara ryo kubana n'Imana dusabye umwuka wera nk'umuriri dusabye umwuka wera mu yobose dusabye umwuka wera w'ishambo kugira ngo ururukira muri iteraniro imbaraga z'Imana zongera zidukomeze kandi wongera utwindi maize drome isinze y'Imana ikomeze iganse Jovanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo iri ni torero Jovanisi riri hano mu mujyi wa Kigali Kimironko aho bita mwizindiro kakomeza hepfo gatoya munsi rusengero rwa DPR aho niho turi uyu munsi turi mu gihe cyiza cyo gusenga turi mu itara ryo kubana n'Imana dusabye umwuka wera nk'umuriri dusabye umwuka wera mu yobose dusabye umwuka wera w'ishambo kugira ngo ururukira muri iteraniro imbaraga z'Imana zongera zidukomeze kandi wongera utwindi maize drome isinze y'Imana ikomeze iganse Jovanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo abonye abantu batatu bakeneye gushima Imana babivuze cyangwa se baririmba ari grupe y'abanyamasengesho babatijwe vuba batwandikiye ngo tubatijwe vuba dukeneye kuririmbira Imana mwishimwe ari nundi nawe watwandikiye nyiramutarambirwa nawe arashima Imana arundi nawe watwandikiye ariko naba ari wuza gira bakunzi Celestine amena ndumushumba witoro ryitwa Kingdom Celebration Center amena hari nibindi byinshi reka ndakiraho ngaho Imana ishimwe amen ngiye gushima Imana ndanaririmba kuko nkunda kuririmba amena reka mbanze korasi mumfashe gushima amena namwe nzabafasha haleluya mungurize sibyo nange nzabafasha amena warahawaye mana warahawaye cyagihe oh warahawaye mana warahawaye cyagihe mana we warabaye cyagihe warabaye mana we warabaye cyagihe warabaye mana warabaye cyagihe koze imana aho mugisha imana yarahabaye haleluya ushora kutabyumva ariko ngiyewe ndabyumva niyo mpamvu nabwi imana ngo uyu munsi ndagushima haleluya rakoze imana igumugisha nabwi imana ngo nagushima kuko ibintu imana yakoze mbicecetse nabandi umwana w'ingayi haleluya ntabwo rero naceceka si wo muco natojwe Imana yambwiye ibintu bitandukanye imbwira ko izampa n'imodokari amena
natangije ndabona mane ngibi ngibi reka nshake perime haleluya ndangije ndiyandikisha provisoire sinajya no kwishuri amashuri mubona bigisha hirya no hino njya online mfata utuntu ndasoma kwa kane ngiye gukora ubwa mbere rimwe gusa ndatsinda amena abantu bakora amaperimi batwara imodokari bavuga ko ikizamini kigora ari provisoire kuko gisaba kwiga cyangwa se kuboroka gushyira mu mutwe ibibazo 433 ntubuzi muri ibyo bibazo babaza ibibazo 20 ntubuzi muri ibyo bibazo ibibazo bazabaza ibaze kwiga ibibazo 433 nkubwije ukuri no gushyira ijana mu mutwe ni ikizamini no gushyira ijana mu mutwe ibibazo ijana ni ikizamini ariko Imana iramfasha rimwe gusa ntagiye mu ishuri nsomye gusa ndabana Imana kibi kimenyetso cy'uko wavuganye nanjye haleluya Imana ishimwe cyane hanyuma rero ndatsinda ubu ngubu niteguye no gukora n'ibindi bitandukanye kugira ngo ubundi njye mu myumvire yanjye numvaga ntazatwara imodokari numvaga nzagira umuntu ntwara amena umuntu ntwara numva ntakeneye gutwara imodokari nzagira ngomba kugira umuntu ntwara ngiyewe amena ariko Imana yabonye ko ari ngombwa kuko shoferi ishobora kugira ute ashaka kunanirwa amena hanyuma ukamwakira niko kwizera ngira ariko Imana yabonye ko ari ngombwa ndashima Imana rero Imana ishimwe kindi nshimira Imana ndashimira kwanza abashumba nitorero muri rusange kuko mwanyakiriye mukanyakirana n'umuryango wanjye amena mwebwe narabakunze ariko ntabwo mwari mubizi iyo mutanyakira ntabwo madamu abari muri Coralision Imana ishimwe cyane ndabishimira Imana uriya mudamu yahagararanye nanjye na badamu bakeya wabwira ko ugiye guhagarika akazi warahembwaga amafaranga ntabazi ntavuze akavuga ati gahagarike tu Imana izadutunga naba hari umuntu uvuze ngo na madamu nahaguruke Imana ishimwe cyane rero mushimiye Imana ariko mpagurutse mu mutima numva ngo ndamusabira umugisha amena kuko ari mu masezerano yanjye n'Imana haleluya nari nzi ko nahagarika bati no nuva mu kazi biragenda bite nugahagarika biragenda bite ubwo nuko nta kundi nari kubigenza nari kukaguma ariko bati soka nturandika ahubwo utegereje iki ariko Imana yamaye kwizera gukomeye Imana imugisha mwinshi cyane ndashimira Imana Imana ishimwe ihabwe icyubahiro ngiye kuririmba indirimbo kanegere w'ibyuma kugira ngo abishyiremo neza Mana ndatangara iyo numvise uvuze numva akanyamuneza huzuruguza umutima ngahita ngana inganzo Mana ndatangara iyo numvise uvuze akanyamuneza huzuruguza umutima gahita ngana inganzo munyegereze inangana ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana iyi tugejeje aya magingo ngoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana iyi tugejeje aya magingo Imana ishimwe cyane kuko yagize neza nawe bizakugirira neza komeza wizere
abandi barapfuye ariko turasigara nitwabarusha gubiza cyangwa ngo dukiranuke abandi barapfuye ariko turasigara nitwabarusha gubiza cyangwa ngo dukiranuke munyegereze inanga n'ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana niyitugejeje ya magingo munyegereze inanga n'ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana yitugejeje ya magingo Imana ihabwa icyubahiro Imana ni nziza cyane yitugejeje ya magingo ari impamvu yaturinze impamvu tuzayikorera tukayamamaza tukayivuga hose mbona hari impamvu genawe twasigaye dutunganye byiza bizagira umumaro mbona hari impamvu genawe twasigaye ngo dutunganye byiza bizagira umumaro munyegereze inanga n'ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana niyitugejeje ya magingo munyegereze inanga n'ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana niyitugejeje ya magingo munyegereze inanga n'ingoma maze dukore mu mirya tuvuge gukomera kw'Imana niyitugejeje ya magingo Imana ishimwe cyane navuze ngo nyobora itorero ryitwa Kingdom Celebration Center mushaka kumbaza muti seko atari ryo usengeramo je mu gihugu cya Malawi fite wa pasteur 33 39 umva ko muri mari mugari haleluya ubwo rero sinajyayo nzajya ngiye kubasura igihe ntariyo nzaba ntirana hano muri Jorovanis hari ikibazo mana shimwe murakoze zuguriro umucyo wanjye nabarasiye zanwe no kubarengera manuwe no gutabara bakuyeho bakuye wisuzuguriro umucyo wanjye urabarasiye zanwe no kubarengera manuwe no gutabara Saba kuye wigisuzugurira umucyo wa Yesu urabarasiye azanwe no kubarengera amanuwe no kubatabara mbakuyeho mbakuye wigisuzugurira umucyo wanjye urabarasiye azanwe no kubarengera Yeah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Shinaya. Oh, the moon is that. Oh, Ragushim, you are man away. Oh, room that Ragushim, you are man away. Oh, I am Machinaya. Oh, the moon is that. Rwaje abana babiri bakurikirana nanjye ndarwara mbese murabyumva bya bintu bikomeye ubwo ku cyumweru nari gushima sinabasha gushima ubwo hari umuvandimwe wanjye numvaga nshaka mbese gushima ahari ishimwe ndarisubika nsanga ntiyateranye nahaguruke nawari yizi itarawa nahaguruke impamvu mfukamye irahari impamvu mfukamye nukuri impamvu mfukamye uyu muvandimwe wanjye ibyamubayeho turi kumwe ubwo mbese bimuhaha turi kumwe ndeba n'amaso yanjye bahita bamwambika ipingu ndeba nukuri byabaye ibintu bikomeye nari ntwite uyu mwana metse bimbere ibintu bikomeye cyane mbese numva ngiye kure umwana mu nda aba nk'uwitambitse ubwo mbwira Imana ngo mana ngo uyu muvandimwe wanjye nubwo agiye mana ni wowe ujye urenganura abarengana ni ukuri uyu muvandimwe wanjye naramukaze nzagushima turakomeza turasenga Imana ikajya inzanira amakuru mbese amakuru yanzaniye bwa nyuma yarayanzaniye irambwira ngo umva nkubwire ntikarame ndakumva ngo njyewe ni njyewe uzamwizanira ntago ari umwana w'umuntu uzamuzana ni ukuri nguyu yaraje turi kumwe gitarama nguyu wacu ni ukuri nguyu yaraje ni ukuri nguyu Imana ndamukweretse nguyu yaraje none mana rero icyubahiro cyawe n'ikibi cyawe ishimwe ryanjye rya gitarama ngiryo haleluya iruta ni ukuri itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri imana yankoreye ikindi kintu gikomeye satani ntago yari yishimiye mbese ko icyo twasengeye abonetse noneho satani ishaka kongera kundiganya umugabo aramufata bajya kumufunga yari ahantu nyine yari ari ku kazi gutya abamutwara bajya kumufunga njya mu nzu ndapfukama ngo mana uremera ko uyu muntu afungwa n'undi twasengeye yarafunguwe none n'uyu nawe ajye gufungwa ubwo Imana irangije irambwira ati humura mwana wanjye humura ndamuzana ubwo Imana nyine yarabikoze ku itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri hanyuma ubwo Imana ikoresha umukozi w'Imana yo kabyara ndamushimiye ntago ari ngombwa ngo muhagurutse ndamushimiye cyane Imana igihora imuha umugisha kandi muhe n'ibyo gutanga iherutse no kunzanira mesaje ngo afite imigati myinshi ari kugaburira abantu ni ukuri Imana imuha umugisha mwinshi rindi shimwe nshima Imana nuko yankuye ku isekoro imbyaro enye mbagwa ari ibintu bikomeye cyane sinaguye ku iseta ni ukuri icyo kintu ndagishimira Imana ntago nava hano ntabivuze ikindi nshima Imana hari musaza wanjye nawe twagiye mu bukwe ni ukuri biba ari urugamba rukomeye mbese Imana ariko yari yarabimbwiyeho ndabibabwira mbese hari abantu bajya bapinga ndabibabwira mbabwira ibyo nabonye barangije ntibasenga ariko njyewe ndasenga kubwo gusenga Imana yaranyumviye yo kabyara ni ukuri tujya mu bukwe gusaba no gukwa tugezeyo tuvayo birarangira mu gitondo baraduhamagara batubwira ubukwe bwapfuye umugeni yasazi nuko ubwo Imana yo byara yaraturenganuye idukura nk'icyo kintu murabyumva namwe umugera mu miryango yacu bari kuvuga ibindi Yesu yaraturengeye yo kabyara ni ukuri komeze namwe mu nsengera Imana uyu musore nawe azagaruke mu nzu y'Imana nawe azavuga ibigwi Imana yamukoreye